mutwe uno munsi ni ibanga ryo kutarambirwa mu gushaka Imana. Ugiye kumenya ni gute wasenga Imana washaka Imana nturambirwe. Nubwo abandi barambirwa mwatangiranye bakabireka bakabivamo, ariko wowe ukamera nk'umupfakazi. Gasenga uzi ku Imana yumva kandi Imana izasubiza. Le secret de la persévérance. Iyo dushaka kubona umunsi turaza kwiga ku bantu babiri muri Bibiliya, n'umugabo n'umugore. Umwe n'umugabo, uwundi n'umugore. Nubuhe bwira ubwabo nihiye bangahe bafite? Cyane cyane turaza kureba, nababwiye ko uwa mbere utuma abantu badashishikara nibacika intege ni Satani. Ariko ntabwo ari wenyine, ariho na kamere muntu. Kamere muntu nayo ibifitemo uruhare. Twebwe turaza kureba rero muri kamere muntu kubera iki? Kubera iki umuntu ariho icyo bita propension, ariho guhengamira mu gucika intege, aho kugira ngo uhengamire mu gushishikara. Kubera iki? Il y a une forte propension à se désengager dans la richesse de Dieu que de persévérer. Nous voyons que le monde, cyane cyane muri kamere muntu, umuntu acika intege cyane kurusha gushishikara. Igisubizo turagishakisha ku muntu yafashe igihe kinini cy'ubuzima bwe akiga ku miterere y'umuntu kuva avuka kugeza igihe arageza ubuzima bwe muri iyi si tweze kumuvuga hano. Yitwa Jean Piaget. Yari umupsikologe afite ubumenyi bujyanye n'imiterere y'umuntu. Yari umu biologiste, kwiga ibinyabuzima ko bigenda prosesisi yabyo, cyane cyane nka biologie y'umuntu. Hanyuma akaba ari n'umu epistemologue, umuntu yari inzobere mu kumenya ibintu n'urwe rufatiro rwakomeza ku bumenyi ari bwo budashobora gukemangwa cyangwa bwashidikanywaho. Uwo rero Jean Piaget baramwiga cyane cyane ku bantu bategurirwa kuzakora mu bwarimu muri pedagoji, la psychopédagogie. Yavutse mu 1896, apfa 1988. Yapfuye afite imyaka 84. Jean Piaget. Ibintu byinshi yavuze, ariko tuje gufata kimwe muri ibyo byinshi yavuze. Niho tuzagusanga rero ikibazo cyacu cyo kudapersevera mu masengesho. Ikibazo cyacu ituma ducika intege mu by'Imana. Ko twabonye ko Satani afitemo uruhare, ariko natwe tubifitemo uruhare kubera kamere muntu. Jean Piaget rero aravuga ngo mu byekeye ibyiciro by'imikurire y'umuntu kuva mu nda ya nyina ari urusoro kuzageza aho ava muri ubuzima, hariho stade de croissance cyangwa icyiciro cy'imikurire, amen, yise la petite enfance. Icyiciro cya mbere iyo umuntu ari mu rwego rw'umwana muto. Hari umwana muto, ari umwana
ariho umusore ariho muribuka muri Bibiliya ibyo twize muri muzandiko za Yohana ndabandikiye ba bana bato wabibuka ndabandikiye abana iminja zikeneye amata adafunguye hanyuma abana bato hanyuma abana hanyuma abasore hanyuma base murabyibuka ibyo Bibiliya y'Ikinyarwanda yawe hari icyo itavuga niyo mpamvu udashobora gusobanukirwa neza badusomere muri Matayo 18 umurongo wa mbere wa kabiri twumve 18 Matayo wa mbere n'uwa kabiri icyo gihe abigishwa begera Yesu baramubaza bati umukuru mu bwami bwo mu ijuru ninde ahamagara umwana muto amuhagarika hagati yabo aramubwira ati ndababwira ukuri yuko nimudahinduka ngo mumere nk'abana bato mutazinjira mu bwami bwo mu ijuru amen kugira ngo mwinjire mu bwami bw'ijuru mukwiye kumera nk'abana bato nk'abana gusa abana bato none se abana bato n'abana tandukaniye uko mwibaza ni ryari umuntu yitwa umwana muto ni ryari umuntu yitwa umwana nibyo Jean Piaget aravuga ko umwana muto ni kuva kuri zero imyaka zero kugera ku myaka umunani uwo ni umwana muto aza kuvuga impamvu hakurya haruguru y'imyaka umunani ijuru tangiye kuba umwana kugeza ku myaka 19 n'umwana ariko ejo 19 n'umuntu mukuru niyo mpamvu abongeza babita teenagers ni imyaka irangiza na teen 13 14 15 16 17 18 19 iyo uvuye muri tini rero tini ni adult ni umwana mukuru mwayumvise ibyo tugaruke rero ku mwana muto rero mwamuvise Piaget aravuga ngo kimwe kiranga umwana muto urero afite imyaka ingahe kuva kuri zero kugera ku munani ngo mitekereze arangwa n'ikintu muyikurikire mwaza kubona ikibazo dufite rero gituma iby'Imana bitugora amen arangwa n'ikintu cyitwa uko Piaget avuga aravuga ngo lo possible ndaza kubasobanura mu Kinyarwanda ngo lo possible c'est le cas particulier du réel pour le jeune la jeune enfance au-delà de la jeune enfance le réel, c'est le cas possible. Le réel, c'est le cas particulier du possible. Ngo, dans la jeune enfance, le cas particulier du réel, c'est le possible. Et au-delà de la jeune enfance, le réel devient le cas particulier du possible. Muravuga ngo muri iyo myaka hagati ya zero kugeza ku munani mu mitekerereze y'umwana muri iyo myaka ni mitekerereze yuko nta na rimwe yatekereza ko hari kidashoboka wayubise muri iyo myaka imitekerereze y'umwana byose birashoboka ariko iyo tuvuye ku myaka 18 tukazamuka tutangira kuba mu isi uko ahubwo ibitubona ibitwumva uko ibintu tunabigenda nibyo bitangira kwiganza mu buryo ibishoka bikagenda kuba bigenda biba bike ahubwo tutangira gutekereza ku bintu ibiri hanze yuko tubona ibintu bigenda ntibisho
ibishoboka no kuvuga ngo rero iriya myaka y'umwana muto ari ikintu twari dufite tuyivuyemo twaribwe na niyo mpamvu Yesu ukuri ya Jean Piaget n'umuntu sibyo Imana yahaye ubwenge ariko urumva ko araho bihuye n'amagambo ya Yesu ngo ubwami bw'Imana ngo nimushobora kubwinjiramo mutabaye nk'abana nk'abana bato abona ubihuriye na Piaget baratakaje ibintu byinshi niyo mpamvu iby'ubwami bw'Imana kuko tutakiri mu ya myaka ya 0 n'8 twabaye abana nyuma tubuva mu bwana turakura wanyumize bamwe bakaba bari no muri etape ya kabiri y'ubukure kuko l'âge adulte nayo ifite igira ibyiciro bibiri icyiciro cya mbere n'icyiciro cya kabiri ni ukuvuga ngo rero twaravuye mu bwana buto tuva no mu bwana benshi tukatura abantu bakuze noneho imitekerereze yacu ni iyihe rero niko ikiganza imitekerereze y'abana n'abakuru bavuye mu bana mu bwana buto ni iyihe ntugushidikanya bivuga ngo ibintu uko ubibona ubona ko nagishobora kuba cyaza kinyuranye n'ibyo ubona uko ibintu bigenda nimubona si icyo twibwe amen urumva rero Yesu ntabwo byamunaniye kuvuga ngo nimutaba nk'abana ariko yavuze nk'abana bato kuko niyo yaturemye arazi icyo iyo stade de croissance icyo kiciro cy'imikurire hagati ya 0 kugeza ku 8 icyo Imana iba yarahaye umwana mu mitekerereze ye iyo tuvuye muri jeune enfance iyo tuvuye mu bwana buto utangira rero kuba abantu bubakika mu mitekerereze amen ishingiye ku byo ari ya Piaget le réel ni ukuvuga ngo ibi tubona ni byo byiganza mu buryo udashobora kwintegra muri wowe udashobora kwakira ikitekerezo kinyuranye n'uko ujya ubona ibintu bikorwa iyo umuntu afite iki kibazo uko mbibona mu isi uko bigenda imyaka amazemo abigenza atyo wayibise iyo umuntu ari muri situation ayisohoka mu atyo kubera ko nibyo ubona bikorwa mu buzima donc c'est le réel qui domine nibi tubona n'ibyo bidomina ariko muri ya jeune enfance muri rwa rwego rw'umwana muto ikidomina ntabwo ari le réel ikidomina c'est le possible wayibise rero nimwibaze ko Yesu apfa kuvuga gusa ngo nimutaba nk'abana bato no yari kuvuga ngo nimutaba nk'abana ariko yavuze nimutaba nka des petits enfants icyo ryo kibazo ufite umuvandi muri hano niyo mpamvu ubona ko ibintu byawe ntabwo byahinduka niyo mpamvu usenga rimwe kabiri ukabivamo ko ngo ibintu ntabwo byahindutse kuko uri dominé par le réel waratakaje ikintu gikomeye cyane cyo muri la petite enfance mu bwana bwawe buto hari ikintu watakaje igihe wavaga ku myaka 8 ugahita utangira gukura hari ikintu watakaje ariko isi iravuga ngo none ngo yakuze tukabishima sibyo ariko hari ikintu cyatakaye tutajyana mu bukure bwacu hejuru y'imyaka 8 bifite implikasiyo ikomeye cyane mu by'ubwami amen ese wayumvise mumvise impamvu Yesu atavuze ngo nimutaba nk'abana ariko nk'abana bato kuko iriya ni stade de croissance ni urwego imikurire aho umwana atashobora gutekereza ko hari ikintu cyananirana ko hari ikintu kidashoboka we aba muri monde aba mu isi aho atekereza ko byose bishoboka manishimo niyo mpamvu yise ashobora kuba adafite n'igare ariko ngo niwitwara neza mu ishuri ejo nzakugura indege ntazigara natekereza ko
ese papa kuna nigaragira none yasimbutse ku ndege gute ibyo bitekereza abandi abana n'abakuru pana abana bato wabivise iyo bitekereza abana n'abakuru apana abana bato abana bato bari muri monde du possible nivuga ngo byose birashoboka nago batekereza ku bidashoboka batekereza ko byose bishoboka icyo rero twaragitakaje rero ego twarakuze imana ishimwe ariko mu byeke mitekereze n'ukuntu tureba ubuzima tureba ibintu twaratakaje mubirete nibyo amen alléluia. Dans la petite enfance, le possible, c'est le cas particulier du réel. Alors que, au-delà de cet âge, au-delà de 8 ans, le réel, c'est le cas particulier du possible. Nous sommes en train de se faire. Nous sommes en train de se faire. Yarazi ko abana bato hari ikintu bafite yabahaye ariko bavuye mu bwana buto bakaba abana bakakura barakitakaza iyo rero ntabwo bibavantaje mu by'ubwami birabafasha muri ubuzima bwa kubakuze sibyo kira ni kibi kira ni cyiza niki ariko mu by'ubwami baratakaza niyo mpamvu bitugora gusingira iby'ubwami bw'Imana na niyo mpamvu mu masengesho rero no mu gushaka Imana turambirwa Ura ko tuguma tureba lo réel tuguma tureba ibintu ko bimeze ko bidahinduka se Ayis anyuga ugatureka gusenga Gushaka Imana ugacika intege ngo nago bihinduka Yesu aravuga ngo mukwiye kugaruka mu mitekerereze kuri rwa rwego mwari murimo mukitwa abana bato Nawe ndi by'ubwami bw'Imana bizaba kureyanya Amen. Wegeze umva mwe bw'Imana bavuga ngo ariko itashoboka. No, le royaume de Dieu. C'est le royaume de tout est possible. Mwe bw'Imana n'ubwami ko byose bishoboka. Eh? Ngo bidashobokera abantu bishobokera Imana. Igashobokera? Nabizera. Ngo mbese. Mwe bw'Imana n'ubwami go yibishoboka nimba wumva ko ari bidashoboka nuko wakuze mu mana wakuze muri kamere mu muntu nimba wumva ko ari ibintu bidashoboka nuko wakuze muri kamere muntu ariko mu myaka y'ubwana buto 0 kugera ku myaka 8 ni myaka irangwa n'igitekerezo ko byose bishoboka nago mwasomye ku Imana ubwayo ivuga ngo iratangara ngo irebye abana b'abantu ngo nawe ushaka Imana umva Imana iratangara Dieu s'étonne qui est très peu de gens qui cherchent Dieu Imana iratangara iratangara muri Zaburi ya 53 umurongo wa mbere ngeze ku murongo wa kane umupfapfa ajya yibwira ati nta mana iriho bononekaye bakiraniwe ibyo kwanga urunuka na ukora ibyiza Imana yarebye abantu iri mu ijuru kugira ngo imenye yuko harimo abanyabwenge bashaka Imana bose basubiye inyuma bose bandurijwe hamwe Na ukora ibyiza numwe amen amen go dieu dio des cieux imana mu ijuru regarde les fils de l'homme irareba abana babantu pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent qui cherche dieu ngo irebe ko hari umunyabwenge uyishaka kwerega isa abantu bashaka ibindi byose cyane kurusha uko bashaka imana kwerega ibisubizo n'ibyo tumaze kubona barakuze
Mugute abantu barakuze. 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 Muri bakuze muri processus naturel. Ya croissance y'umuntu barakuze. Ariko mu gukura kwabo hari cyo batakaje. Bari bafite agati imyaka 0 kugeza kuri 8. Kuvuga imyaka iyo tuvuze 0 kugeza ku 8 tuvuga ngo wa 0 umuntu agisamwe ko ayitekereza anduvuga ngo iyo niyo bita la petite enfance. Ariko kugera ku myaka 3 kuzamuka kugeza ku 8 sibyo umuntu atangira gutekereza mu buryo mbitekerezeye na jambo ko ari bidashoboka atekereza muri possible ko bishoboka. Amen. Iyo umwana atangiye gutekereza atekereza mu rwego rw'ishoboka. Tumara gukura rero kava mu bwana buto tukajya mu bwana tuzanye gutekereza rero ku bintu hari bidasho hari dashoboka kubera ko tutangira kwifamiliyariza na lo réel n'ibi bituzengurutse. Iyo umuntu ari muri iki kibazo akivamo gutya nuko nyine ubifata ko niwe wabibonye niko wabibonye. Iyo umuntu ahuye n'iki yitwara gutya nibyo wabonye wabibonye he wabibonye dans lo réel wakuzengurutse ni kuzengurutse. Iyo rero tugiye gusenga Imana kuko amaso yacu ntabwo ayibona bihita bigongana n'ibitekerezo byacu. Ateze ko nasenze ejo none icyumweru gashira ko ntabwo umuntu abihinduka amaherezo ukabura kwa kwihangana kwa mupfakazi. Dusoma umugani wa Yesu muri Luka 18 hanyuma ugahita ubivamo ukajya mu bindi. New problem rero. Amen. Iyo wabimbise abantu b'Imana bose bagendanye n'Imana kugira ngo bashobokere baragarutse kuri icyo kintu twatakaje twagitakarije muri bwa bwana buto dans la petite enfance kuko bahise bagaruka mu by'ubwami b'Imana bakaba bakuze mu by'isi mu by'ubwami bakaba abana bato. Ni uzabona Eli Yosua avuga ngo zuba hagarara ejuru ya Gabaoni. Ibyo ni by'umwana muto. Umuntu mukuru ntabwo yakora ibyo. Ntigeze abona izuba rihagarara. Tuvuga ngo Yosua mu by'ubwami ari warajisa nk'umwana muto. Nureba abantu Imana yagikoresha imirimo y'ibitangaza n'abantu ubwenge bw'umuntu mukuru bwarakoraga mu bisanzwe ariko mu by'ubwami bagaruka kuri cya kindi cyatakaye bagaruka mu bitekereze yuko ibidashobokera abantu bishobokera Imana kandi bigashobokera n'abizera. Amen. Murabyumva? Iby'Imana idushakaho ni iki? Kubera ngo ntiturambirwe mu gusenga no gushaka Imana nuko tuba abantu bakuze mu mitekerereze yacu mu bisanzwe by'ubuzima ariko mu by'ubwami tukagaruka gushaka cya kindi twatakaje. Nuvuga ngo cya kindi Jean Piaget yavuze yuko hariho gutekereza ku bishoboka aho kujya gutekereza ko bitashoboka. Kadufate iminota 5 hanyuma dutekereze kuri icyo kintu twasize mu bwana buto bwacu ariko Yesu akavuga ko gikeneye umugambi
imana hanyuma usaba imana ikugarurire ugarurire kiriya kintu cyatakaye wari ufite twese twari twifite uko iriya myaka twayinyuzemo 5 minutes 5.